Nongeye kubasuhuza aho muri hose mu mpande enye z'isi ndetse by'umwihariko ari muri Afurika ndetse mu Rwanda, aho tugiye kugaruka kuri channel yanyu. Tunashimira mwe mwamaze gukora subscribe ku Mwete TV, nizeye ko mwakanze no ku kazi ujya kugira ngo niwe akagire amakuru namwe n'imyidagaduro abacika cyangwa se ndetse n'ibindi biganiro bica kuri iyi channel. Nihuse rero n'abatindiye ngenye Muhoza Jean Paul, nizere ko mukomeje kubana namwe natwe muri rusange, aho tugiye kubagezaho inkuru y'ibyishimo nk'uko tuyikesha Nyarwaya muzi nka Yago, aho yanyarukiye ku rukuta rwe rwa Twitter ndetse na Instagram akandika byari saa cyenda n'igice zuzuye, aho atangiye yandika ngo inkuru nziza. Nyuma y'ibyumweru bibiri n'igice hafi bitatu, Yago TV show yongeye gusubira ku murongo. Ndashimira itsinda ry'abasore batatu bakoze ibishoboka bakaburana ibyo baturegaga byose kugeza channel yacu igarutse. By'umwihariko ndashimira abantu mwese mwadusengeye cyane, ntacyo nabona mbitura, mwarakoze cyane. Asoza ashyiraho n'imitima myinshi cyane. Kugeza ubu ngubu rero channel ya Yago yamaze gufungurwa, yasubiye ku murongo, amavideo yose ariho nk'uko byari bisanzwe. Video ya nyuma n'ubundi yaheruka kujyaho nuko yari iriho yaherukagaho mu cyumweru bibiri bishize, nk'uko icyano bari bayifunze ku itariki 29 z'ukwa 12 2021. Ubu rero mumenyereye nka Yago, akaba ari nawe nyiri icyano yitwa Yago TV show, niwe washyize ahagaragara ayo makuru yose. Ariko kuri Instagram we yanyarukiye ahita atera comment arandika ngo nubwo amagambo yanjye ataba menshi, shimwa Mana ko ndi amahoro kandi warahabaye cyane ubwo buri umwe yari amfiteho ijambo ryiza cyangwa iribi. Warakoze Mana n'imitima myinshi cyane. Ntabwo mfite byinshi byo kuvuga, gusa abambaye hafi ndetse n'abansengeye naba mbazi cyangwa n'abazi, mwarakoze cyane, Imana ibahe umugisha utagabanyije. Abantu rero bishimiye ko iyi channel ya Yago yagarutse, ariko hari benshi bakomeje gutera, bigaragara ko abanyarwanda benshi bari bategereje Yago muzi cyane, The Preacher, Yago Top Chatter, muzi ku mazina menshi cyane mwagiye mukunda, aho abantu benshi bagiye bafashwa kubera Yago. Aho ubu ngubu rero tuvugana kuri channel ye hariho video 114, ubundi nk'uko zari ziriho. Ubundi mubona ko kuri channel ye hariho Yago TV show, aho hariho ya magambo akunda kuvuga cyane, we live the life we love, we love the life like. Ubwo rero muri rusange Yago for live ni ibyishimo gusa, aho ibintu byose byasubiye ku murongo, aho nyuma hatangajwe ibihuha byinshi ko hari aho ko Yago uyu nguyu yaba cyano ye yaragize privé, amavide akagira privé, ariko siko byari bimeze kuko mwabonye ko yashyizeho ko abasore baburanaga ibintu babaregaga, kandi tubashimira n'Imana ko bigenze neza kuko byari bihangayikishije hafi igihugu cyose ndetse Afurika ndetse no ku isi hose byari bihangayikishije abantu benshi cyane. Rero reka dukomeze kubana natwe, gukomeza gusharinga ibiganiro tubagezaho, kandi unakomeze kubana natwe mu nkuru zikurikiyeho, tubabwira ngo twizeye neza ko tuvanyeho urujijo. Bavugaga benshi batandukanye n'ubundi barahari, ariko twirinde kugira abo ducira imanza niba Nyarwaya ntacyo yatangaje. Dukomeze kwituriza dushimira Imana ko twongeye gusubira ku murongo, ndetse iyi cano y'umuvandimwe wacu Yago TV show yongeye kugaruka, agiye gukomeza kuduha ibiganiro agiye kutugezaho muri rusange. Nabwira ngo rero cao cao, njye yari Muhoza Jean Paul.